no kumenya kubanira Yesu na Mariya byose bigenda bifatana. Yosefu rero ntabwo azasaza imyemerere yacu, kandi niyo mpamvu tumushyira ku ruhando tukabashaka kwiyegurira Imana bose. Barebe Yosefu mu guceceka kwe, bumve icyo atwaye, akoresheje amagambo makeye kubigenza uko Imana ibishaka. Nicyo mbifuriza kuri uyu munsi wa Yosefu mutagatifu. Kandi ndahamya ko umwepiskopi wese waza aha ngaha nicyo ngicyo yabifuriza kuruta ibindi byose. Yabivuga mu magambo ye nk'uko mugenzi wanjye yabivuze ukwe, ariko nawe nibyo yavugaga. Ndashimira rero Padiri mukuru nabo bafatanije gutegura uyu munsi. Ndashaka kuvuga bagenzi be basangiye umurimo, birumvikana n'abaseminari muri rusange. Ngashimira rero by'umwihariko Musenyeri Serviliani, Musenyeri Serviliani na Rutongo, ndabazi bafite ukuntu bakundana. Rutongo nka prepedotique muri Serviliani arayikunda, ntabwo uyu munsi waba afite igihe guhekuza. Ibyo nanjye byanteye ngo reka njyeyo nanjye muhe ibyo byishimo byo kuba umuvugire iyo misa. Ndamushimira rero ko yabyakiriye kandi nawe akabikora abyishimiye. Ntabwo ari cyo gusa cyane abinteraga, mfite n'imbaraga nkeya z'uburwayi, ariko nanjye yamfashije kuko byatumye izo mvune najyaga kugira anfasha kuzitwara. Ndamushimira rero kuba yaje tugasangira ibirori bya Saint Joseph atwaye. Ubu bafite igihe mujye mumwaka amasengesho yose mukeneye, mubwire musengeye nisabira, musengeye nisabira, mubwire afite igihe. Nanjye kandi iyo nyine kiri kure muzambwira nzabikora, uretse ko nabitangiye. Ntabwo umuntu yabura kuzirikana abantu bashaka kwiyegurira Imana, cyane cyane umurongo wa gisaserodoti. Ubusaserodoti ni ingabire nziza ariko itabura ibigeragezo, kuko tuyikora turi mu isi. Ariko gituma twisunga nk'aba Yosefu aba n'abandi bameze nk'abo barahari, ni ukugira ngo tubashe kumva no kumvikana umuhamagaro wacu. Ibyishimo byawe rero biri mu kunoza umuhamagaro wawe. Ufite aho ushingiye, ufite aho urebera. Ibindi wabona muri iyi si bikuvangira birimo ntabwo bibura rwose, turabibona turabisangira buri munsi. Ariko na fidelite, ndashimira abafratiri kubara cyangwa bazani Rutongo baje kureba bagi batagira icyo babona bagasubirayo ko ntacyo nabonye. Aba mwana bagiye abashengerera Ukaristiya ajya kureba Yesu akize yarakanura ngo yoo, muzi si ibyo ari byo, ngo nicakashe ngo gihari. Akuvuga ntiyabonye Yesu yashakaga, ariko ni iki kiragezwe kitabura. La stabilité rero
yagaragaye muri mwe bafaratiri uyu mwaka abahari mukomere kwibanga